Abantu benshi babifite mu bubasha budasanzwe baba ari abantu bagatangaza, gusa bitewe n'abo babana babahora babereka ukuntu ari abantu ba nta kigenda, biza kurangira bifashe nk'abaciriritse. Muri menya byose ya none turavuga ku bintu umunani byakwereka ko uri umuntu udasanzwe. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose y'uyu munsi. Ikintu cya mbere cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni ukutega amatwi imbere yo kuvuga. Uzitegereze mu bantu, buri umwe afite igitekerezo ku ngingo runaka. Abantu baba bashaka kuyobora ibiganiro bagirana n'abandi bagahora bavuga badatega amatwi. Niba ucece kugatega amatwi, ntuvuga atari uko wabuze icyo uvuga cyangwa se atari uko wagize isoni zo kuvuga, ugatanga umwanya ukumva ibitekerezo by'abandi bakagusangiza uko batekereza ku bintu, ubona umuco mwiza uyu ukomeza. Ikintu cya kabiri cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni ukugena umwanya wo gutekereza. Niba ujya ufata umwanya wo gutekereza, ukagenda ukiherera ugatekereza ku kintu ukeneye ko kiba cyiza mu buzima bwawe, ukareba ibibazo byaba ibyawe cyangwa iby'isi muri rusange ushakira ibisubizo, uri umuntu udasanzwe. Impamvu uri umuntu udasanzwe ni uko abantu benshi badatekereza. Henry Ford we yanavuze ko gutekereza ari ikintu gikomeye kurusha ibindi, kubera yuko bake ari bo babikora. Ikintu cya gatatu cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni uko wishimira ibyo ufite. Abantu duhora tureba ibyo tubura kurusha uko tureba ibyo dufite. Umuntu akaba yahora areba ibyabura bikagera n'aho yagira ngo nta n'ikintu agira. Niba ufata umwanya wo kureba imigisha ufite, ukareba ibyiza ufite mu buzima, ugashimira Gihanga kubw'ibyo yaguhaye, ukishimira ibyo wagezeho, uri umuntu udasanzwe. Ikintu cya kane cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni uguca bugufi. Niba uri wa muntu uca bugufi imbere y'abantu bose, yaba bari munsi yawe n'abari hejuru yawe, ukubaha umuntu utamwubahiye ibigumu ubonana, ahubwo umwubahiye ko ari umuntu, ubona umuco mwiza uzawukomeza. Hari abantu bumva ari ibiremwa bidasanzwe bakagira bafata nk'abatari abantu kimwe nk'abo, gusa ariko icyo waba cyose buryo uri umuntu. Rero jya uca bugufi, niba utabyigiramo byitoze. Ikintu cya gatanu cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni uko wiyobora. Turi mu isi irimo ibishuko byinshi, kugeza n'abantu batamenya ibibafitiye akamaro. Umuntu ni uko akabaho nta kwiyobora, ibyo ashoyemo byose akabyishoramo, umunsi ukarangira uko n'undi ukagenda uko. Niba uri wa muntu upangira umunsi wawe, ukaba ufite umurongo ntarengwa w'ibyo utagomba kugeramo, ukaba wiyobora uhora urwana no kuguma mu murongo, uri umuntu udasanzwe. Ikintu cya gatandatu cyakwereka ko uri umuntu udasanzwe ni uko uri umuntu wisanzurwaho. Abantu bakunda abantu byoroshye kwisanzuraho, ntibakunda abazinga umunya kwegerwa. Ari nibyo kubanza gutekerezaho, bivuga ko kuzinga umunya bikumaraho abantu. Ubuzima ni na bugufirega, nta mpamvu yo kwifunga ngo utume abantu batakwisanzuraho. Ya wiyoroshya, woye kwigira ikiremwa kidasanzwe. Ikintu cya kandi cyakwereka yuko uri umuntu udasanzwe ni ugutekereza neza. Nta muntu ukunda umuntu ugenda n'umwijima aho agiye hose, ukaba nta kiza ubona mu buzima, ukaba nta byishimo na bicyo uzanira abo mwaba mubana. Ibi si byo. Jya utekereza neza aho ugiye hose, ugendana urumuri, ugenda ucanye itara ry'urumuri, nta kabuza uzabikundirwa. Ikintu cya munani cyakwereka yuko uri umuntu udasanzwe ni ukuri inyangamugayo. Kuba inyangamugayo muri iyi si yuzuyemo uburyarya n'ubugambanyi bwinshi ni ikintu cyerekana yuko uri umuntu udasanzwe. Bityo niba uri inyangamugayo, ukaba wanga umugayo, komerezaho. Twaganiraga ku byakwereka yuko uri umuntu udasanzwe, niba icyo kiganiro cyagufashije, nijyanye ko cyafasha n'undi wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ndi Berarime, ndabashimiye.